Coach mpagurutse mwerekeza muri Cameroon mu mukino wa gishuti birumvikana mutegura cyane ndetse na ndimo jo nagiye atandukanye twavuga ko ikipe muhagurukanye ihagaze ite ya ikipe duhagurukanye ngira ngo bihagaze neza imyitozo twashoboye gukorana ngira ngo abakinnyi bose bayaje kwikora uko bikwiye bose bameze neza kandi twizeye ko iyi match tugiye muri Cameroon ya mbere yacu ya preparation yo kujya muri CHAN ngira ngo izatubera match nziza kandi katubera test nziza kureba uko ekipe yacu izabihagaze iminsi iri imbere. Muhagurukanye abakinnyi birumvikana nta bagize utubazo wenda mugomba gukurikirana muri hariya cyangwa se basigaye hano. Ya Ange ni wagize akabazo myitozo ejo bundi ariko ntabwo ari grave cyane gusa tukomeza kumukurikiranira hafi ntabwo turafataho umwanzuro ijana ku ijana niba azaca cyangwa atazakina ariko turakomeza kumukurikirana umunsi ku wundi wenda umunsi wa match uzagera yameze neza. Mugiye muri Cameroon mugomba kumarayo igihe kingana gute mbere yuko mugaruka gutegura n'undi mukino ugomba gukurikira. Ya ntago tuzatinda uko urumva dufite match ku itariki ya 24 nyuma match nirangira bwo kuri 25 ubwo tuzahaguruka tukazagera I Kigali kuri 25 nyine saa 3 z'ijoro. Kubyibana n'iki mu mahagurukanye noneho twavuga ko ikizere mwaha abanyarwanda kuri iyi myiteguro ari ikihe nyuma y'iminsi umaze mwitegura imyitozo y'iminsi mike ndetse n'imikino y'igishuti mugiye gukina. Ya kuno kwitegura birumvikana abandi wenda navuga ko batangiye kera kwitegura bamaze kugera muri match 3-5 ariko none ntago turebye iby'abantu butubareye byacu navuga rero ko ikizere umuntu yatanga akakanyangira ngo haba hari kare cyane kuko tuzayibona cyane cyane muri match ya mbere then tunje tubone muri match ya kabiri hagati yacu na Congo Brazzaville gusa icyo twakwizeza abanyarwanda nuko dufite ekipe nziza kandi abakinnyi uko twabaselectionne uko bitwara mu ekipe yabo ngira ngo bose bameritaga kuba bari hano ngira nabo rero gisigaye nuko nabo batwereka ko ikizere twabagiriye nabo mu byukuri tutabibesheho.